Nk'uko mubibona rero, uyu tugiye kuganira bamwita Karake. Karake nyirizina. Karake original. Original, atari pirate. Cyane. Karake. Oui. Buriya ikibazo kimwe nakubaza kiragira kiti: uheruka gusenga ryari? Urebye igihe mperukira gusenga hashize k'umwaka. Nk'umwaka? Eh. Ubwo se iyo uri mu nzira ugenda cyangwa se iyo uri mu rugo uryamye, uba uri gutekereza iki ku bintu bijyanye no kuba wakunda Imana nyine? Ubundi Imana urayizi nyirizina? Imana ndayizi. Ariko gukunda Imana ntabwo bisobanuye gusenga buri munsi. Kujya ku kiliziya cyangwa se mu rusengero cyangwa se n'ahandi hantu hatandukanye. Ubundi se ni irihe dini usengeramo? Yewe, ndi umukatolike. Uri umukatolike? Eh. Wemera Bikira Mariya? Bikira Mariya ndamwemera. Kugira ngo isengesho uhite ukubitaho rya noza nyine ryo ry'abakatolika aho ngaho. Okay, twagiye. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga uriduhe none, tubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntidutererane mu bitwoshya, ahubwo dukize icyago. Amen. Uraza kongera ijwi kugira ngo byumvikane neza. None se Karake, Oui. ubundi muri tekinike ho bimeze bite hariya muri tekinike? Mu bintu bijyanye na tekinike, urabona njye ndi umutekinisiye. Okay, ndatekinika, ndubaka. Ibintu bijyanye n'amakaro, amatafari, byose byose ndebaho kabisa. Wahoze sinzi umuntu waduciye, uravuga uti uriya yakwigisha umwana wawe. Harya umwana wawe bamwita nde? Umwana wawe yitwa nde? Umwana Ubundi? wanjye bamwita Giovanni. Giovanni? Yes. Uriya mwarimu wamubonye ute? Ah, ibyo uriya mwarimu ni birebire. None nyine nawe nyine wamubonye ukuntu yari ari mu pataro idateye n'ipasi, wagira ngo n'imbeba zaraye zirya nijoro atabizi. Namubonye kabisa, ariko icyo nabonye bitoroshye kabisa. Ah, ntabwo wamubara nk'umurezi. Ntabwo yakwigisha umwana wawe. Hariya uri kubona guriya ni umwicundeba wawe, ugezemo usanga bimeze bite? Ah, nawugezemo mbona ahubwo watera n'impanuka. Nawe watera impanuka. Kuko hariya ni ukuvuga ngo uburyo umwana yahurira ni nk'imbeba iri kuja mu cibo. Iriya imbeba iyo iri kuja mu cibo igenda yigengeseye kugira ngo itaza gukora impanuka nyine, birumvikana. Kandi iba ifite amahirwe makeya yo kuba yagwa mu cibo nyirizina cyangwa n'isi no kugwa hehe ku rundi ruhande rwo hanze. Ubwo iyo iri gutondagira ni ukwigengesera. Cyane. Nawe uramwicundeba ko warebyemo indani, wabonye umwana ahari ari iki byamufasha? Ah, ukuntu nabonye uriya mwicundebo, ntacyo wafasha umwana kabisa. None se urabona ruriya ni urwego, aramutse yuriye yagera hejuru yahagarara? Nta hantu yahagarara, nanjye nabirebye ndumiwe. Ntaho kabisa. Reka duhamagare Njobe mbese nawe aze tumubaze ukuntu bimeze, twumve na Njobe icyo abitekerezaho. Agiye kwa 4G. Weho buriya ni iki iyo urebye umuntu, ni iki akumenyesha cyangwa se ni iki umwegeraho umuntu? Umuntu ni umusirimu, umuntu ni umusitari. Iyo ndebye umuntu mubonamo Kristo. Uze kongera ijwi kugira ngo bize kugenda neza cyane. Rero umuntu iyo muhuriye mu rusengero, ubundi urasenga wowe? Njyewe? Njye ndasenga bya danger. Iyo ubonye umuntu w'umukene n'umukire si Imana, ni icyo uyitekereza? Okay, kuri iyi si ntabwo dushobora kuresha abakire n'abakene, bagomba kubaho tukabana muri iyi si. Icy'ingenzi ni uko twubahana. Wongera ijwi nka kwa kundi wavugaga uri guhamagara mu kabande. Iyo mbonye umukire n'umukene kuri iyi si na n'ubundi ntabwo tugomba kuresha, tugomba kubana twese. Icy'ingenzi ni uko twubahana. Icy'ingenzi ni uko mwubahana. Yeah. Ese wakubaha umuntu waba uraye? Buriya rero iyo umukiriya yampaye job ngapagasa nkabona ibyo ndara ndiye, nibyo mwubahira. Tuvuge umwubahira kuko yaguhaye. Kuko yampaye job ngakora. Igihe rero uwo mukiriya ataguhaye iyo job, uri aho ngaho ushonje, inzara iri kukurya, ni icyo buri gutekereza? Ntekereje ko ibyo Uwiteka atampaye uyu munsi azaba impejo. Nyine ndavuga waba uraye kandi ukeneye kurya nyine, igifu kiri kukubaza. Ni igiki utekereza ku Mana? Okay, ntekereza ko uyu munsi yagiye kureba abandi bameze nkanjye, ejo ari njye izagaruka. Ntabwo wihagazeho, ntabwo uba uri kuvuga uti: "Kuki njye yanyemye, bariya ikaba?" Reka, ni intego yanjye, ntabwo inyintererana. Nawe wabonye umwicunde mo hariya, wabonyemo iki ubundi nyirizina mo hariya? Buriya ni umwici, ni ibiki? Kariya kantu kafashe iki umwana, ko njye nabonye ashobora no kuba yahavunikira? Wowe wabibonye ute? Ubundi bariya abantu bashize biriya bintu hariya ni amababironi, ntabwo bazi ibyo bakora. Eh? Eh. Ntabwo babimedita neza ubundi. Wapi kabisa. Okay, hari umurongo wo muri Bibiliya uzi? Mwinshi cyane. Gira nk'akantu nyine wabwira nk'umuntu ushaka nko kuva mu byaha nyine. Ubundi Uramukupa nanga habe hagiye ubundi manze muvugishe. Sinari ndimo ndi kukubaza ngo ni nk'uwuhe murongo wo muri Bibiliya uzi ushobora kubwira umuntu uri mu byaha akabivamo, yarangiza akagira ute, akagarukira Imana. Ubundi umurongo umwe wo muri Bibiliya nemera cyane uboneka muri Yobu. Ati: "Burya koko kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka." Ako kantu gasubiremo uvuga cyane kugira ngo byumvikane. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Uwo nyine ubwo umuntu wamugira inama yo kugira ute? Ubundi umuntu iyo yavuye mu byaha aba yajijutse. Iyo akiri mu byaha aba akiri injiji burya. Sawa, turagushimiye ku bw'iki kiganiro tugiranye nyine, twizere ko tuzasubira n'ubundi.